nuwagira n'umwanzi hakaho gukeka wagira icyo bakakeka tura n'umujura icyo nsaba ni igihamya kuko n'abanyarwanda ntibavugisha ukuri igihamya nuko umuntu afatana ikintu nyirizina yakoze iyo uce gitoki bagushora ukikoreye umubyeyi aniga umwana yamwishe bakamukekiza uruhinja none nanjye ndashaka izo nsingana nzamurambaho azifite cyangwa se yarafatiye runaka azikore kuko ni ibintu bisaba ingufu nababyeyi babiri baturutse mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Jari mu kagari ka Nyaburiba mu mudugudu wa Nyarurembo bakomeje gutabaza nyuma yuko tariki 29 z'uku kwezi udusoje abana babo baje bagatwarwa n'inzego z'umutekano babwirwa yuko ngo ari abajura nk'uko basobanura iby'iki kibazo cyabo amazina yanjye ni Twizeye Trifina ikibazo mfite ndasaba kurenganura umwana wanjye nzamurambaho Emmanuel yafashwe n'inzego z'umurenge ashinjwa kwangiza ibikorwa remezo by'amashanyarazi yafashwe isaha saa 7 z'ijoro ajyanwa n'abasirikare babiri n'umupolisi ubwo bwarakeye njya ku murenge wa Jari umwana asanga ari ku station ya polisi bambwiye ko ibyaha azira ari yangiza igitsinga z'amashanyarazi uwo mwana ntabwo yigeze akora muri rege akaza akora abumba amatafari agakata ibyondo wabo yakoraga akazi k'ubunyonzi agemurira amazi abantu kugira ngo bubake inzego zaje kumutwara nge baje bari bafite imbunda nge bansaba kujya mu nzu umwana bamubajije avuze ati hari muri umuna wanjye aravuze ati se si umujura ni umujura nawe nge nabonye amukubisa urushyi mu kumujyana bamushota umugeri bambwira kujya mu nzunye baka telefoni musaba telefoni yanjye yari afite bambaza uburyo namuhaye telefoni mvuga ko nayimuhaye kugira ngo ashyireho simukadi ye umwe ni ikimuga kibi kirenze ukwemera ku buryo ni icyumweru kimara yazikamya aryamye mu buriri nanjye atamvugisha nawe baramujyanye nicyo kimbabaje bakomeza basaba ko inzego zijye zitandukanye zakagombye kuba hagihamya koko kigaragaza yuko aba bana babo koko bakurikiranywe ibi byaha by'ubujura babikoze gushobora kwiba sinahamya ko icyaha gitaba hashobora kwiba ariko icyifuzo cyanjye ndashaka kuba nabona igihanga byibuze nkabona ko izo nsinga koko bigaragara ko yabarazibye nanjye mbonye ibyo bintu yarabikoze nanjye ntago byanshimisha kuko ni ukwangiriza leta ntago byanshimisha yahantu ariko ntabonye igihanga kigaragara ko bamufatanye ibyo bimenyetso ngo mbibone nkuko bamuvanye mu rugo nk'umujura koko nanjye rwose ndasaba kurenganurwa ku kwicyo kuko ubutabera buraho nyiri cyaha afatanwe icyaha cye icyo saba ndasaba kugira ngo mundenganure n'uwo mwana w'ikimuga uko ameze yitwa Byukusenge Jean Claude ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twese tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Jari ariwe Olivier Ngabire maze adusubiza yuko iritabwa muri yombi atarizi ndetse abonerewe no kugira inama aba babyeyi oya niwe mbyumvanye rwose inama twabagira no kwegera inzego z'umutekano bakabasobanurira ikibazo bafite yewe n'inzego z'ibanze bakabagaragariza bakabarapura igaragaza ko abana babo atari abajura niba koko baratwawe n'inzego z'umutekano Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jari ni kuri uyu wa gatanu nibwo bamwe mu bafite ibigo by'imari ndetse n'abandi bafite umubare munini w'abakozi bakora akazi kabo ka buri munsi bamurikiwe urubuga Adminatete ndetse na Case Connect rugamije kuzajya rubafasha kubika amakuru yabo ya buri munsi uru rubuga rukaba rwarakozwe n'abanyarwanda kazi baba mu gihugu cy'Ububiligi bamwe mu bitabiriye iri murika bavuga yuko iri koranabuhanga rigiye kubafasha mu kubika amakuru yabo ya buri munsi ndetse bakavuga ko bije bikenewe izadufasha kugira ngo habeho imicungire myiza y'abakozi kubika neza inyandiko zigomba gushyingurwa ndetse no gukoresha neza igihe ukaba wazibonera mu gihe uzikeneye bidasabye kuhamagara office assistant ngo nakuzanira iki nakuzanira iki kuko ni software ubasha kugendana muri mudasobwa yawe cyangwa se muri telefone bitewe n'ubushobozi bwa telefone ifite izoroshya akazi rero kandi gabanya igihe abantu bakoreshaga bava bajya hariya bajya kureba iki cyangwa se kiri irakenewe ku isoko yaba twebwe cyangwa se n'abandi
bazayikoresha. Ikintu cyose cyatuma ukoresha neza igihe cyawe kandi ukabasha gukorana n'abagenerwa bikorwa, abakiriya, abafatanyabikorwa neza ni ikintu gikenewe cyane cyane kuri iki gihe. Serivisi zose dusaba ngo tuzitange neza mu buryo bwihuse kandi zinoze. Iyo rero izaza gukora gukoresha neza igihe, kunoza serivisi no kwihutisha izo serivisi. Sabine Simbi ni umuyobozi wa Kezi Connect asobanura igitekerezo cyavuye. Kezi Connect ni company 100% rwandaise izajya ifasha urubyiruko rw'abanyarwanda kubona abashoramari. Nicyo tuzajya tubafashamo twifatanyije usi na za microfinance. Reba nk'ubu ngubu nk'iriya projet ya Stock Connect ijyanye n'abajene niyo gufasha abantu bafite za bari muri projet za agriculture. Urabona ko muri agriculture akenshi na kenshi ni abantu bo mu cyaro baba bakora agriculture. Nidukora rero iyo projet tuzagenda twigisha abo bantu gushobora kugira kujera neza no kumenya ama information facilement kandi bizaba biri gratuit. Kuko tuzi neza ko abantu bo mu cyaro tunaba jeune bafite nk'izo projet zo gutera inkuza imbuto, ibiki byo ibishyimbo n'ibindi byose ntago bafite amafaranga menshi. Twege icyo tuzaye dukora ni ukurekota les informations zikagera facilement au niveau ya gouvernement bitewe n'icyo bakeneye. Noneho les autres acteurs bazagiye bintervenamo yaba ari amabanki, yaba ari abandi bantu bo hanze bashaka kumenya abo bakorana bakajya bagira za information. Abo nibo tuzaye tugira dusaba kwishyura. Ariko nk'abo ngabo bose mu bazajya bakoresha application gratuitement en échange baduhe des données tuzajya ducentralise. Donc pour abantu mu makoperative azaba ari ubuntu. Kwecyo tuzaye tubasaba no kuduha information. Noneho izo information niziba centralisé zezituma abandi bantu bashaka kuzigeraho bagomba kwishyura. Twe tuzungukira kuri abo bandi bazajya bashaka kwishyura. Inyungu tuzaye tubona nukwaye ko kambahe nka example. Reba nk'ubu ngubu nk'umuntu ushaka nk'ukwinvestisa nko mu cyayi par exemple mu Rwanda arashaka kumenya uko nyine za cooperative zingana iki zikora gute les terres zimeze gute parce que dufite na ntuza muri iyo application hazarimo programme isuzuma les terres ko zimeze l'état d'irrigation izajya idekranche facilement niba ahantu habaye sec ikadekranche amazi kuzamuka nini n'ahantu za cooperative nihe bimwe byera plus facilement que ahandi. Izo zose ni za information umuntu wo hanze azageza ashaka kugira. Uwo rero niwe tuzajya twishyuza naho inyungu tuzajya tuzikura. Ampe nk'uko Facebook ikora ibiri gratuit cyangwa n'umuntu ushaka gukora na publicité n'umuntu ushaka gukora appel d'offre kugira ngo abone isoko. Ibyo byose ni gutyo aho ngaho tuzajya twishyuza. Niyaba ari nk'umuntu par exemple ushaka nka exemple natanze umuntu ushaka kubona nka financement akagenda akavuga nti ngewe dore kubera yuko tuzaba dufite za données de statistiques zivuga ngo dore ngewe twateye imbuto mfite dore ukuntu ngiye impuza yanjye yevoriwa mu mwaka utaha nimumpaye amafaranga tuzaba tugeze aha ngaha. Iyo rero banki izageza kureba ivuge ni twege turashaka les données zo kumenya niba uyu muntu ari fiable niba dushobora kumuha ayo mafaranga. Mugenzi we Atete Ariete nawe uyobora admin Atete akomeza nawe agaragaza umusaruro biteze kuri iri koranabuhanga. Ni digital assistant mushobora kwijyana ahantu hose mukagira office yanyu ahantu hose hari na ecological aim donc ntabwo muzongera gukenera paper ntabwo muzongera gukenera ibikoresho byose mukoresha buri munsi kandi aim ya admin Atete ni kugira ngo nyine twerekane nyine ukuntu nyine akazi ka assistant gakomeye cyane. Iyi software rero mushobora kuyigura kuri website yacu www.adminatete.com. Umukozi mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi ndetse n'ubworozi RAB Nelson Karemera nawe agaragaza yuko iri koranabuhanga rigiye gukemura bimwe mu bibazo byari bifitwe n'abahinzi n'aborozi. Umusaruro turimo kubona ni ukuvuga ngo
ubwacu nkuvuga ngo nkanganuza nkarabu cyangwa se munuzi urubyiruko cyane cyane urubyiruko ruri mu buhinzi no mu bworoze nkuvuga ngo turashaka yuko rumenya ishoramari se cyangwa se rukamenya n'inyungu ruri mu buhinzi no mu bworoze nubwo barimo kubukora ariko nkuvuga ngo bakabukoresha technology kuvuga ngo turimo turareba twavuga tuti nkuvuga ngo tukava muri mu buhinzi bwari busanzwe nicyo twebwe nk'icyerekezo cy'arabu cyangwa se kuva mu cyerekezo cyo kuvuga ngo umuhinzi arahinga adafite amakuru noneho agahinga afite amakuru kuvuga ngo rero ino technology ya Kezi Connect cyangwa se iz application uru rubyiruko rw'abana b'abakobwa cyangwa se uru rubyiruko rurimo gukora no kuvuga ngo ni technology zizaza zitanga icyo gisubizo muri icyo cyerekezo igihugu kirimo kuganamo cyo mu buhinzi no mu bworozi. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.